cyane mu mubiri rya jambo ndarikunda ngo bategereza yuko bapfa bakindutse hari abo dutegereje ariko ukuboko kw'imana kukatubera byose haleluya bene igihugu ni babi bene igihugu ntabwo ari beza yego ariko yesu ni byose ari kumubwira haleluya haleluya murakoze haleluya haleluya ese mwafashijwe mwafashijwe na bene igihugu bene igihugu baducaniye umuriro bene igihugu bagenda kutubasha dukindutse bene igihugu bagenda kuba zakuzamura mu nzu bene igihugu bagenda kuba tuzahomba bene igihugu bagenda kuba abantu bacu bazabikora ku mashuri bene igihugu bagenda kuba tuzatera inzu bene igihugu bagenda kuba tuzakorwa n'isoni ariko nta gukorwa n'isoni kuriho kuko iyo nzu ishobora byose haleluya tugeze mu mwanya ngiye kubabwira mpamvuga icyo nshaka kubabwira nahagurutse mwese ndakivuga nta n'umwe usigaye wicaye dukomere imana amashyi ayo mashyi ntabwo ari ayanjye ahubwo ni ay'imana niba wakubita yizeye wakomera imana amashyi niba imana yakubita yakomera imana amashyi niba uyu muntu wese ufite umwanya wo kurongera imana amashyi haleluya reka twongere dukomere ku mushumba maze kumwakira yakongeze kubabaho maze kumwita umushumba kandi hano turi ku izina ryawe turagushimira umushumba ntikari kutwakira Gracias.
finalmente qualcuno di lei ha anche una cosa sorpresa. Alleluia. Amen.
umugisha kandi ukomeza gukurugeje atuvuge amen amen cyangwa TV hagati y'ibindi mu izina rya Yesu y'Imana iguhaye iranaguhaye amen ishimye Imana rero kuko abacuranzi bacu abadiyakoni abaporotokole abaririmbyi Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu nanjye uhagaze imbere yanyu ninjye mugaragu mukuru muri iri torero muri make ninjye ubanza guhereza abandi kuko ntekereza ko niko Imana yabishatse kandi nabyo mbishimira Imana mu izina rya Yesu muzamura amaboko rero turavukanye rimwe kabiri gatatu murakaje neza yewe nana Imana yahumugisha hamwe natwe turabishimiye kandi turabakunda muzakumane rimwe kabiri gatatu murakaje neza yewe nana Imana yahumugisha hamwe natwe turabishimiye kandi turabakunda muzakumane Imana ishimwe cyane ubwo rero ni muri gucikwa ni akazi kabo ni ku wa gatatu nyuma y'amasengesho no ku wa gatandatu saa cyenda ushaka kuza kwigira ishuri aza yitwaje isahane ikiyiko n'igikombe n'amafaranga 500 n'ikayi ya rojisitiri nita gusibyo bintu birakomera ikintu ukaza wambaye umukara n'umweru nuko bameze tuvuge amen nta kintu na kimwe kiba cyiza kititojwe nuko Imana yashatse ko ishuri ryacu rimera rero abamisiyoneri rero bacu uyu munsi ntabwo twateranye nabo bagiye na Cyonga niho bateraniye ariko ku wa gatatu bazaba bahari ikindi umugisha dufite ni uko abamisiyoneri bacu umubyararangiye ntabwo bakiraba hanze kuko bahagarariye twamaze kumwakira mu itorero ryacu bivuge ngo nabo bazungu bazaza mu kwa karindwi nibwo bazaza urumva ko bazaza bisanga mu izina rya Yesu ubundi yabateguriraga ibyo bakora n'amashuri abikorera mu yandi matorero none barabikorera mu itorero rye haleluya ese bari kayitubahiro na mushimire Imana rero byose reka dushimise umuyobozi wa Tabunga umwanya we Yeah.
mzima wewe. Ukama dalende kwa mashabikia. Alikuwa na roho mzima. Na kweli kile kinachokuwa kushini mara. Tukiwa kushini mara na kwa watu wao. Ushawishini mara kuingia. Ushawishini mara. Hii ni mwana wa kwanza kutoka kwa kumbisha mungu mjeo. Haleluya. Imani ya tu ni ya wana. Imani ya tu ni ya watu wao wa kale mungu. Haleluya. Ulikuwa shahawa kutoka kwa Thank you.
Thank you.
Bye.
Haleluya. Amen. Aba bagabo kongere dukomere Imana mashiko gabo. Mwengeze kundeba ariko ku mugogo wanjye uri kuje kaje da. Ambo deja ngo libere rakabaza. Abwira madamu wanjye atakosora bana kuko uyu mugabo azabufa. Aba ngenda gushobora zamwikorera. Hallelujah. Yeah.
con il prezioso. Alleluia. Tutti i tanti mai avanti qui al casino. Hari inkozi ni na none yubatse umuryango ngo muri gutera ritanze umugisha kandi hari abantu bishyize indwara gutwara abantu b'ubuvuzi nta bundi busubizo imana yacu iracyakora aleluya Pentecoste bayibara gute uyibwirwa n'iki urutoki hejuru bayibara gute bayibwirwa n'iki umuntu kivuga ndamugurira bombo aha ngena hano ngena
Bayi baragute bayibwirwa n'iki? Patekote. Aha. No gutangira tangira tubaramere igihe kukira izuka rya Kristo. Ni minsi 50 iba igeze gute iba igeze. Aha. Ba, muhaya 5 ku 10. Atanu rwose, atanu nayamuhaye. Ambo, nari kumugurira iyo kugati none ubwo ndamugurira ka kandi ko mugashashe. No, ubwo reka turebe nda ngino ngino. Kabisa. Aha. Rwose ariko banagukomera amashyi. Yagerageje nibyo aravuga ngo Pentecoste ngo ni umunsi wa gatatu Yesu yazutseho urumva nawe aragerageje katurebe harusigaye nta wegukanye ndi umunyarwanda yo kugati navuze ngo Pentecoste yego bayibara gute bayibara gute uyibwirwa n'iki ya nuko ikibazo kivuga ukuboko hejuru.